i buri byiza kuri mwese mukunda connection tv ingendo ikodingoka connection tv mubikurikira muri henshi aho muri hagiye hatandukanye abari burayi abari muri afurika abari no muri amerika abari muri aziya turabakunda cyane natwe turabona muri state ya meni ntabwo nijya nyine muri studio ndikubona na bagenzi bange irari mugana wanda gusa uhuje ndakurambutse jokoni mesodi ni amahoro uyu ni amahoro cyane ntabwo arijeanari ni amahoro rwose yego muri studio turi kumwe n’umushyitsi twavuye ko kuri connection tv ni umutimirwa tukaba twabiha agaciro umutimirwa niwo ufite akamaro kuruta ibintu byose urwaye ikaze ndashimye ndashimye kabisa kuba mwarimu uri kumwe n'amafu yego bamwita platini pi yeye bab muri meni ushobora kumbara amazina ye yose iyo mazina ye kumubwira ngo yibwire abatumirwa wasanga iryo pi bari ryo bamwita murugo rwose kiri tuwara yavugitse muri meni medico ni mugoroba ni kumumenya nawe areze yumvaga ari mu nda yego turabona ikintu muri site za tv uri muri state ya men ariko muri amerika muri rusange abantu badukurikiye aka kanya barifuza kumenya ngo uyu mugabo turi kumwe mu magambo make ni umuntu umeze gute ni mu ntoki amazina nitwa twa name platin platin p ni izina nkoresha mu mazina y'ubuhanzi nyine babyita stage name mu bundi buryo ariko ni platini pi pi bivuga platine bavuga ngo platine harabona numvaga mu rwanda bibagora bavuga ngo palatina palatina n'umviso mvita nongeraho iyo pi ivuga n'ubundi platini uba udashoboye kuvuga platine mu buryo burambuye akanyita pi hanyuma bakanazira ngo baba ba ni izina rya muri studio naryo bararimba ba ba aba ni baba cyangwa ababa ni baba ni papa ni papa abandi bashobora kuvuga baba nyine bitewe naho vanigiswahili nicyo ariko bishaka kuvuga papa ni kubangu ni yari blage gusa muri studio ndikubona na devidenko turi korokodinga indimu yitwa veronika akayita baba ubakoze akantu keza nk'ibyo zakubishyamo nka burayi bityo njye kuri mikorofone ndabona ni mvuze gutyo ahaga numva ntumva kararyoshye tujya tukagumana ati kuvamo iteka ryose nanjye ariko kageze iwantoki bambaye ati kariya kanwa washyizemo yewe anatwaraga akunze yewe ikindi nari nkene gukora icyo bita riburandingi icyo gihe nari ntange kariyesoro ni rero nta muntu ushobora kwira burandinga ntibike inkene byatuma abantu batandukanye wenda n'ibyo maze imyaka ndi gukora gutyo gutyo si umumerejeho rero ndi umupapa mutoya ufite umugore n'ubwanwa ari muri za mirongo itatu na mike kuzamura Ndi umunyamuziki aha nanone ndi hano muri meyini naje kubasura papa twaga eeee na ko baba bagira ngo abantu ba bwakubwira konekisitivi babonye ko twakwakiriye muri siteti ya meni ntabwo byari ibintu bisanzwe kuri eyapoti barakubonye ariko umuntu yavuga ko urugendo rwawe hano muri Ubumwe za amerika wagerageje kurusobanura ariko kugeza ubu ngubu iminsi wamaze n'icyakuzanye bimeze gute ndege iri kwaka kuri airport cyangwa se bababa bayizimije bimeze gute biri kwaka ok urugendo rwanjye rwayenze neza nkuko nabikubwiye ubushize duri kuri airport mwaje kunyakira mwaranakoze urugendo rwanjye kugeza ubu ngubu ibyo niyemeje kuza gukora hano muri leta zunze ubumwe za amerika biri kugenda neza ntazanywe n'ibitaramo nkuko nabitangaje abantu ku mbuga nkoranyambaga zanjye ibitaramo bigera nko muri bine byari byemejwe bishobora kuba bitanu maze gukora kimwe nakoreye ahantu bita revue kentaki nakoreye igitaramo cya mbere bigenda neza nubu n'ubungubu undi muri we ntegereje yuko dukora igitaramo cya kabiri mba rero nta kirapfa mu byanzanye indege yo babe bayizimije ko nacyafite igihe nacyafite igihe yeee platinine itarajya kure ndashaka tubwire n'abantu bari kure konoscentive watangiye kuririmba ryari ese watangiye kwiyumvamo ko waba umuhanzi watangiye kwiyuvamo iyo tarent yo kuririmba ryari ok bo ukuntu byagenze rero nagiye gusenga ahantu mfite imyaka icumi ntibyibuka icyo gihe nta televiziyo twagiraga mu rugo bari bamamaje yuko bari bwerekane filime ya yesu njya kuyireba kurusengero ahantu twe duturanye kicukiro mpageze mbona ukuntu yesu bamutera imisuma birambabaza cyane mfate urugendo rwo gukizwa uwo munsi icumi. noneho gutyo uwo munsi badushingira kora yabana vatimwe bwe mukiri bato turabashingiraga kora gatoya muzajya muza. numva ndabikunze ngomba kubyitabira njya gutyo nagiyemo ntazi ukuntu bimeze gusa ndabyibuka ko nagezemo bagahita bavuga ati turashaka amenyo umuntu uzajya uvuza ingoma yari yandi yindi y'uruhu ku myaka icumi ewa nahise mbi kubitagura barambwira ati wowe niwe dushaka gusa tuvugiriza ingoma tujyanye n'uruhu kandi niba turi kubitagura niba turi kubitagura niba turi kubitagura niba baririmbye mubita njyanishe n'amajwi yabo numva birakunze ni ukuntu ukora natangiye kujya izi ingoma hanyuma ubwo urumva dejanye nk'aho kuririmba nari ntangiye kupuragitisenga ntangiye kwiga uburyo ushobora kuririmba iki muri iyo myaka hose mu rusengero hanyuma rero ibibindi naje kubyinjamo kugira ngo bihumwubweho umusore nageze muri segonde mfata segsiyo nziza abigaza segonde mu rwanda barabizi cyane cyane b'imyaka yanjye ntega mucyo bita leta ubu ngubu segsiyo basizezebasi zita segsiyo simbizi baseretse iracyabaho leta bakuno babivanga mbeme iwa ibintu nk'ibyo mwije letre rero nicyo bitaga indimi n'ubuvanganzo ibyo rero byahise bimpusa cyane gushaka kwandika natangiye nandika udutabo dutoya ariko simba ipaburishingi nta bushobozi na yo imfite nkandika imivugo nkandika amatezi atandukanye n'impimbi ibintu byo kwandika ariko ntashye rimwe nigamuwa kane ndavuga ni kamanu segonderi niga mu wa kane ndavuga ni kamanu reka nkubwire rero ahasomye bibiri igihe kinini bibiri nicyo gitabo cya mbere gifite ubuvanganzo burya buhambaye ndavuga nikanoneho ubwo mbonamo imivugo harimo inyandiko ziryoshye muri sitorike ngiye kujyana zishyira mu ndirimbo mbereze kwaya ibiririmbi ndagerageza bwa kane nibwo bwa mbere nahembwe indirimbo ya mbere kwaya mbona mu rusenge bakomye amashyi indirimbo yawe wiyandikiye ukuye muri bibu ni hakwaya irahe iririmbo sinanazibuka gushaka guhera ubwo nabonye bakomya amashyi bishimye kwaya ntangire kujya nyandikira indirimbo nyinshi zitandukanye yego yitwa alliance alliance aha bari ku kirekire yuko yariyo mu rugo na tanga ibyo nkabikora mu rugo mbese nari mfite dubu personality mu rugo nabaga yagejejwe ku ishuri ndumusitani kuko narabyinaga ku ishuri nka umupira nkita piritinga indirimbo zitandukanye ni uko nguko rero ubuhanzi bwange bwaje ndangije segonde rero ndabwo ndavuga ngo ndabwo ndavuga ngo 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 ndavuga

nkumppuzi nageze muri si ku buryo twagiye gukora itsinda maze gukora nk'indirimbo nk'eshatu gutya ariko nyine zitanyura ku maradiyo nk'iyo na yo ifite yanyuze kuri radiyo cyane ibyo ari byo nari ntaramenya abantu gutya umuntu ahita yibaza kugira ngo amusheho tunihuta ubwo ni ukuvuga ngo twinjire muri dirimu boyizi kuko ni izina platini twari cyangwa se ryamenyekanye kugira ngo uhure na mugenzi wawe tms muhari muhuriye mu isoko mwari muhuriye ku ishuri mwari muhuriye muri corale byatanga gutya twiziga gahuriye ku ishuri rimwe ko ntibyina ntabwo nari mbizi ko aririmba gusa nigeze kumubona urabona agaciro kugeza utange ibyo ari byo bya patiri wicaye ibirode ashoboye matiyeri cyane cyane ko abantu bose bize muri gurupe buriya babaga ari ibimene cyane gusa namubonaga interpretinga kuri stage indirimbo zitandukanye nawe sinumvaga ko ari ibintu wenda azakomeza twahuye rero afuta hayisikuru ngewe yarangije mbere yanjye umwaka umwe nzagusanga nawe amasitidiyo yarayirukanzemo cyane bitarakunda byanze hanyuma nanjye nsora indirimbo ariko rero icyo kubitera cyane wumva twiganye abantu baraziranye turaturanye muri karitsiye tukajya dutahana twese n'amaguru tugenda twiganirira duhera ku ndirimbo ya mbere tubikoranye bya blag blag twirirwaga kwisiti duge dushakisha ikintu twakora iya kabiri gutyo tubona bya bintu twabigira itsinda dukora gurupe muri ubwo buryo turahuza muri twe nka dirimu boyizi abantu batushakiye izina buriya ba risidi nabo twe na mike karangwa niba twigatiye muri twe nka dirimu boyizi hariya hagizwe ibintu bya boys cyane za kigali boys za boys boyizi byose nta magurupe yatubanjirijeho gatoya aha ngaha twita ka boyizi abantu muri twe na twe twita twa ariko tuza gushyiraho ka boyizi nyine dirimu boyizi twumva ni ibintu biryoshye n'umukungu uko byaje turatangira duhera ku ndirimbo yitwa wanizinguwa dukurikizaho amagorwa ya kabiri wanizinguwa ushobora ko nayibonye nkajyana umuvuye muri tanzania nahenye na rikanze nk'iyo muntu hasi ubundi bwuga igizwe na reputatire wa kimenyesi rero navukiye muri kongo navukiye i bukavu ariko nanone undi mahirwe nagize ni uko nizi ndimi n'ubuvanganzo twigage igiswelle nka kose iri meyini mu makosa ya perezida wa kabisa y'abagirimo igiswelle icyarimwe urumwe mu bahanzi bavuga indimi nyinshi yeee i don't kno ariko ndatekereza yuko ndimo ndimu urabona ko muri nigeria uri kuvuga ikirimi ibi byose ni umwe mu bahanzi barushaho gutereka muri siti ibyo yose n'umunyamakuru wose wo ku isi bakaganira n'ibyo rero ni akarusho iyo umuhanzi avuga indimi nyinshi bimwongerera amahirwe menshi yo gukora korabo yo kudiringa amadiri menshi n'abantu batandukanye ko hari abo wazana ukamujyana aminjirira akaba atashobora no kumenyekana nabo kugira ngo mfite ikibazo dirimbozi mubaye imaze nk'imyaka ingahe ndumva dirimbozi yaraje bibiri n'icyenda ihagarara bibiri na cumi n'icyenda umuntu yavuga ko ari iki kintu wavuga ko dirimbozi yakumariye mu buzima harimo ikintu cya mbere gihambaye egisipiranse experience yo gukora umuziki nyine urumva nagiye nigiramo ukuntu umuntu akora indirimbo ukuntu umuntu akora hit ukuntu umuntu nyine agira waba umuhanzi ikindi ni byinshi mbese ikindi ni amafaranga twakoze amafaranga twabonye ubuzima bikwiyetinga ubuzima binakwiyetinga izina ryanjye noneho pasenori ntangengira ukuntu ntekereza kuba nakubaka noneho doka ngira ubushobozi bwo kuba nakubaka ibyange nabonye ubushobozi buri fayinanshi mbona ni ubushobozi mu bitekerezo hanyuma nyungukiramo n'inshuti n'abavandimwe ngira ngo nk'umuntu wa mugenzi wanjye ubwo nanjye ahita agaba umuntu wanjye wa mujama twari kumwe tw'amano buriya niko namumenye gutyo y'uri umuntu w'umuntu uhita umuntu wanjye bantu badukurikiye kuri connection tv mm, mm. experience yimyaka cumi muri dream boys mui mm, roup mm. ibyiza mm -hmm. tubumisemo mm. ariko ni ikihe kintu kiri negative cya mm. roupnabyo bia bihai yeah. you know, andiati ekumuntu so, nungva... hnd udukurikiye kakanya mm. ana ubungubu uri gukora akarer solo mm. ariko ari kuvuga ati wakora groupwamubwira mm. ikiza cya group amaze kucyumva ariko ni ntizembogamizi ziba muri group ovete musically nta kintu na kimwe gishobora kuryoha nko gukora muri group ku muziki imbogamizi ishobora kubamo ni uko sitimuha muri abantu batandukanye imico iratandukanye ni ukuvuga ngo iyo mugiye muri group mufite intumbero ntabwo twagiyemo abana, nta gutekereza business twumva twatwawe n'amarangamutima n'ama emotions ntabwo twabitekereza nk'akazi gutyo ariko ubu ngubu bagize ababipanga bakabipanga babizi ko ari ibintu by'akazi bitari ukwishimisha gusa ngo byakunda ntabwo imico ya mugenzi wawe cyangwa se imyitwarire ya mugenzi wawe cyangwa se inzozi ze zishobora kugira icyo ziguhagarikaho kuko mwamwaraje kumvikana umurongo buri bugenzi twe twabikoraga nk'icyana amarangamutima gusa akatujyana nta nyandiko nta kwa noteri mwigeze mu yego ubu nta noteri mu ruganda nta kintu ubahize ubu ngubu twamenywe n'ikigo cy'igihugu gitsura amajyambere aradibi kuko twagezeho tubivana mu banzi twigira kampani icyo gihe njye ndashaka kubaza platine platine ni ibintu twagiye tubona inshuro nyinshi amagurupe aratangira abantu bakiri bato amazina yabo atararemera cyangwa ngo akure bagatangira kubera amafaranga bagatangira gutumirwa ahantu bamara kubaka ikintu kinini yamagurupe nyinshi zigasenyuka niyihe mbogamizi ni ikihe kibazo cy'ipfundo gituma abantu iyo bamaze kuba saxsifu bamaze kubona umugati kugira ngo bakomerezeho ntabwo nigeze mbogamizi ngiye mbogamizi harimo haragira ngo nyine ibyo yose uyatuyeye kandi amasenda menshi nawe urabibona agenda atandukana ageze ahantu hazima niyihe mpamvu ubundi cya mbere nari nkivuze mwahivuze kuko mwaba saxsifuza kose birangira muri abantu batandukanye na desitini ziratandukanye ambishoni dirimu zigenda zitandukana kuba ariko twumva mu kinyarwanda ubwo inzozi z'umuntu imigabo n'imigambi bigenda bihinduka kuko umuntu agenda yegereza imyaka runaka hakabamo n'icyo cyo kuvuga umuco wawe imyitwarire yawe ibyumviro byawe biba byose bishobora gutuma abantu bagira gute badakomeza guhuza ikindi abantu mbombambumbambi mbyumva ko bavuga ati “No umwaka agombye gutanduka kuko umuze icyaha nini ni amarangamutima ntabwo ari gusa abafana bo ntibahita ubonamo nk'akazi akenshi babibonamo nka bintu biryoshye by'amarangamuntu ibyo bintu byahoraho ariko nkeka ko ibyo bintu mvuze haruguru bishobora gutuma abantu bagera igihe bagafata inzira zitandukanye ni ikintu gikomeye iyo ubonye abantu batangiranye kandi ni ikintu kibabaza abantu bagatangirana basunika bazamuka umusozi bamara kugira aho bageze ariko mu buzima niko bigenda hari n'igihe ugera aho kavuga ati aho nashaka kugera n'aho ageze reka ntangire iyi nzira njyeye n'ibindi n'ibindi reka tuve kuri ku bibazo bijyanye na gurupe njye ku bibazo bya manajimenti kugeza ubu twavuga ko nkagize manajimenti yamuyoboke iyo nka dirimu boyizi ivaho akurikiraho wani pasenti umuntu yavuga ko kuyobora abantu nk'itsinda byo bimaze kuvaho winjira muri manajimenti yawe ufite abantu babagufasha umuntu ashobora kwibaza ngo ni iki kintu gituma ni ikibazo kijya kumera nk'icyambere abantu batangira ibintu bari hamwe manajimenti bimeze neza ariko byageraho aho abantu aho gusarura amatunda no kuryoherwa bakumva ngo ba bantu manajimenti bari barimo akagozi karacitse buriya manajimenti ni nk'ibyo byitsinda bamuganira bivuze ngo bisa n'icyambere mu by'ukuri abantu bakora manajimenti kugeza ubu bakwiye kwiga gukorana amasezerano yimbitse n'abahanzi n'abahanzi nabo bakwiye kugira kwiga gukora amasezerano n'abantu bagiye gukorana nabo akenshi mu myaka yashize twarimo tubiteramo blag kare mbere ko dutangira ikiganiro wasangaga abantu na manajimenti zabo baza ari nk'abajama ati burongende ashaka kuba manajerwa wawe eyatisaba ati indirimbo bayishyura gute bayishyura gute videwo ukamubwira ati hatuye ejo tuyesi tu mukagenda mugakora akaba azi ngo mwabyumvikanye vabari ariko ntimwegeze mushyira amasezerano ku buryo rimwe na rimwe hari n'ababifata nkaho ari ubujama wenda bera bwa burayeni umwanzi ashobora kukwereka ko wamwikundiye gusa urimo uramwihere ariko ubu ngubu hariho amasezerano yanditse umwanzi yayasomye neza manajimenti yayisomye neza avuguruye ukajya hariya mukayasayininga hanyuma mukashyiramo n'inzego zibishinzwe tubafite abanoteri niki bakareba amasezerano yanyu uburyo babahuze ntabwo hagomba kuba ari umuhuza aho amasezerano ashobora kwitabazwa mu gihe ibintu byanze icyo ngicyo cyatuma amasezerano agenda neza kuko n'iyo byanze mushobora kwitabaza ubutabera n'izindi nzego zibishinzwe ariko ikindi nanone ntekereza gikenewe mu masezerano mu kumenya buri wese inshingano ze hari aho byinjiranamo ugasanga rimwe baza kutumanaginga ari bakeneye kuryoshya gusa kubera ko yabonye pi akundwa n'abari nawe agashaka kugira ngo ayanyegere gusa yibonere abo bantu cyangwa se yibonere izo connection ibintu nk'ibyo ngibyo umuhanzi nawe agashukika ati wenda uriya muti pafite amafaranga azashakwa andi wenda ni kajuguni n'isaha kigali niyo mpamvu bigomba kuba client mu munota wa mbere rukikubita akabazo ugiye winjira mu ijambo nugira ibibazo uko ngena bifite biri gukora afite ibibazo afite ibibazo byinshi ejo bundi tuvugana wambwiye ko atari utagize uruhare mu guhagarara mu guhagarara kw'itsinda dirimboyizi si byo ariko kugeza ubu abantu bamwe arakere mu gihirahiro mm. hari nabantu bazi yuko wowe na TMC mm. muhari maka kishuaza, mm. makantu kishaza simbizi niba uburyo amashaza yaje kuzamo mm. wende mm. kubarya nibishimo ubwo ndabyo biba biri mm. ariko munashaka kwibaza ngo bitero mu jinya mwishye sima ariko kishaza nishi <laughs> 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 ni ngo mm. nyuma yo gutandukana kwa Dream Boys ariko mm. Dream Boys mm. umubano wanyu uhagaza uti wow. reka nk'ubwire buriya ntago nava ngo harugutandukana akwiza kubaho kuko iyo mwatandukanye ubwo nyine muba mwatandukanye ariko nta bibazo bya danje iyo mvuze ngo nta ruhare nabigizemo ni iki kintu mba ashaka gusobanura mugenzonge twakoranaga kuko nakubwiye uko umuntu akura agenda agira inzozi agenda agira ibindi bitekerezo yahinduye ubuzima kubera ibindi ashaka kugeraho ariko abikora mbere yanjye nyine atekereza kuza kuba muri leta zunze ubumwe za amerika yarabonye kontinente n'ibindi bintu ashaka kugeraho kumbwira ati ngenge gukomereza ubuzima ahangaha nta gushwana nta kibazo kindi cy'abamuntu yakweretse umugabo n'imigambi afite yindi yo kuza gukora ubundi buzima aha muri amerika ndavanuke sawa ubwo njye ntekereza nange icyo gukora sanga ubuhanzi bwanjye ntabumaranya igihe nabutekejeho igihe kinini bwara undi mwana nkuko nabikubwiye ku myaka icumi aricyo kintu ndi gukora nsanga ahubwo ngomba kugishyiramo ingufu kurushaho ni uko nguku itsinda ubundi ryabaye nkaho dutandukanye ibikorwa ntashaza arimo kuvugana rero turavugana n'ejo twaravuganye by'amahirwe no mu gitaramo mfite aha muri me namusabye ko yaboneka kugira ngo abantu tubakumbuze na za ndirimbo za kera nabo binyemerera hazaba hari bivuze ngo ku itariki cumi n'imwe z'ukwezi kwa cumi na kumwe ntazabahari hariho ndisitete ya meni wowe batini tms azaba ari umutima urwo wawe azaba hari cyane iyo barabitegure kuzaryoherwa n'indirimbo za nyamwimbi abantu bari gukunda urumva abantu bakunda ibintu bitandukanye hari abantu bari gukunda iyi vibe yanjye wenda nshyashya n'abaye nk'ucenjingamo mu buryo twakoraga mbere ndabibafitiye ariko abantu banakumbuye za ndirimbo twagiye tubahereza zirimo mesaje zitandukanye nazo zirahari ye ye ikibazo nshaka koza platini platini rugendo rwawe rwa muzeke nako ubu wonyine uragiye muri nigeria wasineye amakontaragiti n'ibintu byinshi ese nk'abahanzi batoya bakureberaho iriya move kugira ngo ujye mu gihugu cya nigeria igihugu gikomeye gifite abahanzi bakomeye ujye gukora muzika kuri iyi bisaba iki ese wagiriye inama abantu batoya every new day comes with new opportunities just have to work ugomba gukora wowe ku giti cyawe ugomba gushyiramo ingufu mu bikorwa byawe buriya buri munsi uko buke uzabirebe nawe hari opportunity nshyashya zigenda ziboneka ntange rero byarangwiriye nka gutyo umuntu arambwira ati “ bari gushaka batisi basayininga abantu bashaka gukora kampani nabwo bwa mbere batangiye ati manajimenti bari basanzwe bafite aba moveyaptors bati turashaka gufungura ishami ku buryo duhuza afurika muri rusange tugasininga umuntu muri east africa tugasininga umuntu muri west muri south no muri n' bishobotse bagahuza afurika rero twatanze uri mu muwe mu bahanzi twatanze ati rero kugera ubwo witegura babaye indirimbo za batisite bose baracikinga barimo baza kugwa ku ndirimbo yanjye atansiyo bavuga ati disi gaya hasi wii lavisi vayibe ni n'iki nk'uko babivuze ati savuga bya birimi n'iki n'iki byose hehe ati ha tuyarabikubita uki babaramamagaye niko twatange kugira urumva ntabwo nabyirukanse byirukanseho ahubwo narimo nkorakazi kange haduwake yatangire kuriyondirimbo atansiyo abantu barayireba barayikunda si suwego tuyosituyodo yoba kora cyane izo porucyunsi zigenda ziboneka umunsi ku munsi ukugenda nawe urushaho gukora ni ugukaza umutsi nke nta kintu cyo koroshya kandi ntabwo ujyurekura nta muntu n'umwe ushobora kuba sakisesifu yoroshya ibintu imbaraga ushobora mu bintu nizo zikugarukira nawe reka tugaruke ku rugendo rwakuzanye muri amerika turatinda abahanzi benshi bo mu rwanda cyangwa muri afurika bifuza kuza muri leta zunze ubumwe za amerika gukorera ibitaramo cyangwa no kuhasura wowe ntabwo tuzi iburyo katanakoresheje ntibyenegeye kumubwira ukoreshe cyangwa reka dufate kuri iki ngiki ibitaramo uri gukora Wavuze ko uzagenda ahantu ahangahe hatanu kuko harakujyana muri sitete eshanu si ikintu cyoroshye patine uvuye muri nigeria uze muri sitete z'amerika aho sinariye amazi uvuye serare wane dufite abanzi benshi mu rwanda n'usuntu kubakwa bo badakora we niheka dukoresha n'ubuwe buryo ntakubwiye buri munsi uko umunsi ukeye haboneka opotunitizi cyane noneho abandi bane bazibona barazibona buriya bafite ibindi bakora atansiyo mu rwanda nabonye uyu mwaka warabahiriye abahanzi abenshi bakoze tuwa mu burayi hari ibitaramo wabonye za uganda hari ibitaramo wabonye muri canada hari ibitaramo wabonye i Burundi, na uganda So urumva abanyarwanda baratembereye cyane uyu mwaka wenda nijye ubashije gukora tuba bwa mbere muri amerika ariko ntibivuze ko n'abandi batari muri iyo poroseso rero nta kata mweshya ahubwo nakwibaza n'abandi bakoresha izihe so nta kata gusa mbona bulesingi zanjye nabo bakabona bulesingi zabo dufite ikibazo mpita ntibaza ubu aka kanya uri muri manajimenti yandi kuko amasaro duheruka cyangwa se ibyo twagiye tubona byagaraje kunyura ku kuri sosho mediya ni wani pasenti umuntu ashobora kwibaza ngo aka kanya niyo muri kumwe yego izi swaga turi kumwe izi fureshere turi kumwe ni niza niza izindi rero ni wani pasenti wani pasenti turakorana n'ubu ngubu ni manajimenti imfite niyo dufitanye amasezerano ya ariko mu buryo bwo neza ni ukumvisha yuko hari ibyo manajimenti ikora hakaba n'ibyo nange nk'umuhanzi ntora keka ubwo tugiye muri konti hagati tukaninononsora kandi ibyo ntibyabare isaba cyane ariko mu buryo bw'incamake gusobanura n'uko wani pasenti turi gukorana niyo muri gukorana ushobora kumfasha ukanyeranyiriza imanajimenti nshyashya y'abanyamahanga washoboye kubona ni amahirwe twavuga na manajimenti yaje isimbura iyo wari ufite bwo reka nkubwire wani pasenti rero nubwo twasinyanye umwaka ugiye kuzura ntabwo turagirana egisipuriyanse nini cyane ariko mubiri bike nabasha kubona suko baturusha ikindi cyambaye baturusha konekisiyo kuba byaranyoroheraga kubona abahanzi kuba nasuhuza pato rankin kuba nasuhuza piscue kuba nabonana na dbanje kuba nabona igitaramo muri afurima kuba nabona igitaramo muri sierra ribone nk'uko bivuze mu byo bita eco first yikakuntu ubungubu nisoza muri amerika nzakomeza Liberia n'ahandi eco fest igiye kubera se nibuka neza ariko bazabimwira vuba izo connection ntazo twede dufite nanjye mubyo nkora iyo mpageze buriya ntago mbura aka nimero nzigarane kugira ngo nanjye tutari kumwe cyangwa se bari nyuma bazazanyumanjye ngize icyo naba kuko mba mfite gahunda yuko ni nasoza nanjye kuzibabyinira aricyo nzakora kamame ku muziki so zokoesiyo ngenda nzikusanya zizagira icyo zimarira yaba cyangwa bazaza nyuma yanjye bana ndabitekereza nanjyeyahanzufiteuwanda mm -hmm. <laughs> ndabite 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 afite ensh mm -hmm. uwanda ekezako mumyaka icumi ishize nta mm -hmm. buri nta rugo rutagira umuhanzi umuhanziiobye <laughs> yeah. azingurukbihugu ko abandi badakora mm -hmm. ufite uri umunyamugisha asante sana ndashimye Imana bwihabwe icyo ubaye kandi umugisha wawe uzajya uwukoresha kugira ngo ubere n'abandi umugisha cyane kabisa uve hano kuri konoshi ntirwemere muhanda gahunda ikizamini ugiye kumuzamuka eee ndabafite eee yu dono mani aha ni amasekiriti yange ariko mfite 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 aha abo tuyi gukorana kuri aridomu yangiza asohoka umwaka utaha ndimo ndabaha iyo pushi nyine kugira ngo nange ngire umusanzu ntanga ariko buriya nubwo tutanabyamamaza hari abantu njya ndihira indirimbo rimwe na rimwe buriya yego siyo nshaka kubavuga iyi ni kigero wenda arubwo bazashimira irare nubwo turi kubiseka njye nkunda nkunda abantu bashyira hamwe urabona p aho ugeze hari abantu benshi bagufashe akaboko kugira ngo ugere aho uri hari abantu benshi bamara kugera ku gasongero bakibagirwa aho bavuye bakibagirwa gusubira inyuma ngo ubafashe babanze batoya kandi kuri ubu nimba hari ikintu cya mbere utazakinisha ntuzasugure umwana muto kuko ntabwo uzijeho kuko nazamera ryerekeza ko nk'umuntu nka p umaze gufata izina ry'iwe yeregeje hejuru hari ibintu byinshi bakorera abanze batoya harimo abanzi bamwe na bamwe nyine mbona kugira ngo abone umuntu mutoya amuhe korabo ni ikintu gikomeye bikamusaba kata nyinshi rimwe na rimwe bakananiriza ku mafaranga pe ibo bivugaho iki nkange rero ntabwo njya nshaka ko umuhanzi ashaka kuko turanyuranya impamvu ya mbere hari ubwo uba wiyumvamo impano kandi mu by'ukuri ntayo rero umuntu wese unyapurocinze ye ntago dukorana njye ngenda njye iyo numvishe umuntu aririmba neza njya no kumureba njya no kumureba hari umukobwa numvishe witwa uze kumureba witwa nkunda kumuvuga abanza azabirambirwa yitwa linda monteza umunyarwandakazi uze kumwumva naramwumvise gusa ndavuga neza naramubwiye nicyo nashobora ntaza gukorera ni urugero so bene nk'uwo ngo n'ingi wagiye kumushaka n'ingi wagiye kumushaka ndabona ya n'ihewe uririmba neza penda umufana wawe yanga kubi birivinga nyuma nibwo yaje amaze gusubiza ubwanye ku gihe yavuga ati nshyane navuga n'ibyo tujyana no muri studio aririmba ankorera amavocezi mu ndirimbo yanjye ngiye gusohora vuba ariko nyine iyo numvise ufite taro nk'iyo ngiyo eba ndaza nko kwa presiya ni naho wenda abo nshobora kuzagira icyo byimfasha kumbabi nanjye mbaza kwisha naho abanyandikira bose buri munsi ni benshi ariko mu buryo bwo gufasha si n’abaririmbyi gusa ndabwuruye nk'ubu dufite umuvideogarafa umaze imiisa indirimbo zanjye indirimbo yanjye yitwa jojo niyo ndirimbo yambere yarakozwe wowe uyu ni push ni wenda mwaho urugero ko ni umusore wanjye abandi ndabacicaye ko wenda mutangage urugero ni umusore wanjye umwaryo ni no kumuvuga kugira ngo abantu bamurebe bamenye n'ibyo akora umwaryo yaje amfotora tujya ahantu muri konseri akamfotora tukeditinga zawe ni fureshi bini fo gutyo tugahindura rimwe ibitekerezo n'ikindi rero ndabona ukunda gukora utuviriyo ajya ankorera nkorera udushoti viriyoze ugiye kudagitinga videyo yanjye ikurike hera yikoze kandi bigenda neza mugira icyizere bwa kabiri muhereza indirimbo nakoranye na fayirasi naho hari dayirekitinga ubungubu ni umwe mu badirekita bakomeye igihugu wow urumva tugenda dukoresha uburyo butoya buhari ariko dukunda niyu talenti ikaba isa ikizimana izadushobozi tuzatugikora fayirasi mwahuye undi muri koromu fayirasi rero nari ndi muri situdiyo na kerema turi kuri kodinga iriya ndirimbo tahumbihani ryewe ririndirimba ukuntu mbyumva tuyajyamo umuntu wundi dutekereza abanyarwanda bose bacura abahetura tubona benshi bagwamo nanone natekeje benshi kabisa ntavuga amazina tubona abarwamo bagwamo bajyamo ntabwo ari uko haguze hanyuma tuyihindure gatoya tubasimbukiye nk'ahandi tubuge ande tukezayo dufate tuke nkwereke ufite umujama tukayadusanga tuzi irange twa fayazi ari inshuti yanjye bamubwira ko dusa nanjye bakambwira ko dusa nawe babanereka mukubire simu mwari ni anambwiye bisoso nawe nanze amubwira bambwira bisoso kuko bavugana cyane ku ndushani mubwiye ko nshaka ko ari mu ndirimbo yanjye faruyasi mboneramp amagaye ati wowe uri umusazi we we ku uca hirya kandi mari ku cyo utambwira mba barirasa inzongera iryo kosa umva indirimbo arayumva arambwira ati wemereze icyumweru kimwe ngeko natunjyemo mbonerangireje amasiteme za metodoli byange unashyizemo ngiyo mba turimbo turi mazu mwaka ari i burayi turabuze ukuntu dushutinga nange ndiyo za nigeria ngenda ngenda ngaruka so yaje arambwiye gusa ngo ndaza muri uku kwezi nda hano kereka tubuke ngo ibintu byose uze dukore videwo aza mu rwanda nyine turashotinga umunsi umwe ubyo asubirayo nuko twahuje ariko ubu ngubu iyo ndimba yaraduje cyane n'ubu turi kuvugana twese apoz yo kuzana hano ariko agira ibitaramo byinshi burayi ariko ndumva hari amahirwe ko tuzagaruka yenda kubaha ibitaramo byiza ijambo rimwe kuri fayaz mani ze lejenda ze lejenda ni rimwe wambajije izina reka nkubaze akandi kabaze ni abari bantu batatu bagufashe akaboko muri muzika wumva utakwibagirwa wumva ko wamenyeshinga n'amazina yabo uri purawudi yabo reka mvugu uwa mbere ni porodusa rikirike rikirike yaraturemye twebwe dutangira bw'itsinda hejuru ahantu hejuru kandi kenshi kabisa kumugira nijwi risa ntituzamise mbyibuhe reklik kabisa yaratugize yaduha indirimbo zimwe z'ubuntu dutangira nta mafaranga dufite hari n'ubwo baduherezaga itike kadukora indirimbo y'ubuntu akaduha n'itike akatugurira n'ibiryo meni dushonje kenshi kabisa undi muntu rero buriya wagize uruhare runini aliceud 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 rero ahagarariye nk'itangazamakuru muri rusange ngo twe yadukunze birushijeho cyane gusa nturabonaga dukunda kurenza abandi ntereka mbivuye gutyo nabonaga dukunda hari n'abantu bibwiraga ko hari tumuhereza nka ruswa niki ariko yakunze mu buryo dukoramo umuziki ndibunda na musamu muri Main perezida ugomba kuza kudushyigikira aradukunda aradufasha yabikoze nkawe nk'uko wabyikorera ibyo bintu nubungubu ari bamwe mu bashuti mfite bakomeye cyane ndamushima abandi rero ba gatatu bari mu byiciro byinshi inkange by'umwihariko ntangira kariyeri soro kiremo kiremo wayaranse apotingi ishimwe yashyiriyemo yambaye mu bitugu yanenga mu bitugu cyane yaranshyigikiye yaba guhera ku magambo yambwiraga yaba kuri by'imwe yagiye ankorera ibindi bitandukanye kugira ngo umuziki wanjye wongere use ntaho uzutse ndamushimira cyane kugeza ubu ngubu n'abandi benshi muri ubu ngubu kugeza ubu ni abaprodusa nyine dukorana nibo ba kane ntunge abaprodusa dukorana nyine baramfasha ba element ba devidenko abo bita abapurense kizi nibo bantu tumaze igihe dukorana abaprodusa cyane cyane baramfasha n'itangazamakuru rye Nashaka bashaka baza platine ndabizi ko uba ufite indirimbo nyinshi mu ndirimbo waririmbye duhereke kuva ufite imyaka icumi kugeza ubu ngubu n'iyindirimbo wakunze kwita izindi utubwire niyo mpamvu wayikunze indirimbo nakundaga mu itsinda yitwa dufitanyi isano yitwa isano n'akantu kakunda kwita ngo dufitanye isano ni indirimbo nyine iri imoshino yari ifite porodakishoni nziza ikindi ahantu twaririmbye hose ntigeraga isaza n'ubu ngubu ahantu hose tuyirimbye ntabwo iri igihe ubu tubibona ko iba nkakiri akiri shyashya uzanayibona ejo bundi nitugira amahirwe ku iririmbo hanyuma ku bwanjye mu ndirimbo zari kugeza ubu ngubu ofu kose ni bureke turu ya veronika veronika nawe yaje imeze nk'iyo ndirimbo isano niyo iyo ndirimbo nari inkoze ya mbere itari korabo yanjye ku giti cyanjye itari mu ndi muntu hahiza ari indirimbo ya tariti nahitinga imhereza n'umurongo w'ibindi nzajya nkora izo ndirimbo ebyiri navuga ko ari biko ngewe kuko tugufite hano ntakurikira kakabera kisana gatoya umutima wawe uratera vuba ntange nkabyumva twari kuzarambana twari kuzagumana ye ariko ntibyashoboka nkoya Dufitanye anyi esano kuzaramba nayo kusakuma nayo ariko ntibyashoboka oya dufitanye anyi esano nawe si wowe gusa nta ngenda ye yeye ndaremerewe yee uri kumwura umutwaro twe mbi tukibanira ndetse tukibaruka ah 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 umutima wawe uratera vuba nanjye nkabyumva nanjye urafumerayo mbwisi ukabyumva urankunda nanjye nkagukunda ariko twakundanye uruzira mba ayiwey ni twabana twari kuzaramba

nkuko uri ingofero meza reka ni ahantu heza dusaba ikindi urumva ko uduhaye iyo ngiyo ya isano arwara tugiye ko muri bibi veronika ku bantu batumva batarambi batumva veronika bagomba kuduha akayesire gatoya veronika wibwiraga yuko nugenda ukansiga bazanseka ya yawe yagiyeheye mayiriya yawe mababa yatuma kukuruka ese yarapfutse ese za shampiyine wamenaga ntizabaye nzakwaye ntiwamenye ko uza nkungura ibyisi n'amabanga ye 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 isitagaramu na positingi nyibona ugitwika vero wora ko nakubona ko wakonje ahaha koko konje uriye koko konje ahaha koko konje sinarinzi ko nawe isi yakuzengurutsa ahaha koko konje eeeh wowe ni umu ekisi abandi ni kwaka kora itiyemusi nta n'umwe muri bo hahahaha

bwira bati ubu ngubu nzareba simaheruka turamutegereje reka mfite akandi kabazo nshaka kubaza wavuze abantu bakura batatu bagufashe akaboko bavuga ati aba bantu batatu mu byiciro byose ariko tumaze kubaho ibiciro ati aho tugeza hari abantu baduciye intege ntacyo niba nguciye intege ni nka batatu gusa reka nkubwira ari ijambo na kwe sinyara ryibutse ame veri pozitivu njye n’abantu bagiye bankorera ibintu bya feke na mbese bari mu by'ihe byiciro harimo nk'abasani bagenzi banjye wenda bakubunzabunzaho utuntu tw'umunwa munwa ibyo bibaho ariko ni ibintu bisanzwe nyine nanjye njya ncikwaka ababumbuga ntabangira iminwa mbese rero si nta bintu byatari twese ze politisizamu z'abasani bagushyiramo utuntu ariko ubu si cyane ariko cyane nk'aba bagiye batwambura abantu bagiye bataduha umufungo wacu fureshi ubu warabona ko bayemo umwe umaze nk'imyaka myinshi cyane ijambo rimwe kuri bo muzishyura kuko ikintu cyose kuri iyi si kirishyurwa ntabwo birangiye niba utangishyura ufite ukuntu uzabyishyura ese ni ukubera ko mu muba nta mwasinanye kuki mutabare ntabyo n'ibyo bibazo nabyo birimo cyangwa ni ubushobozi buke nabyo birimo ni ibintu byinshi ushobora kujya kurega umuntu washyizeho mu avoka agahembwa wari utabagomba kukwishyura so ni ibintu nk'ibyo ngibyo byo uhitamo kureka bari mu byiciro byinshi abantu bava abandi buriya bamo n'abafana bacu umuntu intege cyane buriya nabo n'inteko imvura ushobora kurara ijoro wabwire umuntu ntitinga iki kintu ntakize hanze kumva nta kintu akeneye nzi byawe ibindi by'ubuze icyatuka inka tukavuga ngo ntitudore icyo gicebe cyayo ukumva byose hari abantu biteguye kugukasa gusa njye ntabwo nahuye na byinshi cyane nk'abandi njya numva ariko ni bimwe mu byo nahuye nabyo uri no mu bantu bagerageza kujya ku rubyiniro bateguye bigaragara ko ufata umwanya wo gutegura sitage n'ubu ngubu uri mu ba mbere twakiri bafite imisatsi y'icyatsi

bimwe mu bintu bafitiye amatsiko bafite hari n'abantu batazi kuri ino hantu icya mbere ni uko ndi hano hano twicaye ni muri meni potilandi bavuga polandi potilandi ntumbi se byo mba wivuga inoxy niyo wambeshye ngo nyamvanga polandi basangira ngo ni muri poloji cyangwa ni meni potilandi so ndahari icya mbere babanze bakimenye bafite igitaramo tariki cumi n'imwe aha wita kuri oranje ni igitaramo cyane kizabera guhera saa cyenda z'umugoroba imiryango izaba ifunguye n'amatike linke muzaba ku mbuga nkoranyambaga zanjye bo utwe mu dushya rero nta ndirimbo n'imwe ntegerezwa gusiga izibazanye zose ahantu haza hari ijwi ryanjye uwo munsi bazazumva kandi gasha nurukumbo mfite urukumbo zawe muzafashije mpapiye mushwe ntazarira mbonye abantu babaye benshi nkarira nka <laughs> <laughs> Yesu nka Yesu ageze Yerusalem ati Yesu ararira ndongo ryo murongo mugufu wa muri bibiri ko Yesu, <laughs> yesu ararira so ntazaba nka Yesu ngeze Yerusalem mbonye mm. bishura mwabijashe nkarira mm -hmm. <laughs> so eh, mbafite urukumbo abanyarwanda baba muri bibice baba overseas so nzaza kubataramira ariko bazanye n'inshuti zabo z’abarundi babumve ikinyarwanda cyacu n'abandi bose bashobora gukunda umuziki wacu mu rwanda bazaze tu ngire bataramire udushya agashya rero tundi tugenda tugaragara mu gitaramo sinatuvuga twose kuko hari utuntu twishinganya gukora abantu babizi ndumubyinnye ndabyina yego ubundi abatayeri bari kudoda ndabizi eba ndi umufashoniste urabizi ibyo ngibyo ntago ndagafuka imvuga rimwe kuri ibyo bintu dore n'imisatsi wambwe na yo icyatsi ngo ngo nkore diferense ariko munda fashoni munda umuatisite nyine ngombwa no guhindura utuntu tumwe na tumwe si udushya nitwisha abantu nanone naranje no kubivuga byo n'umujyama twarembanya igihe kinini imyaka myinshi nawe azabare nabyo ni ibintu byiza rero bagomba kuza kwitegereza ok claude ngiye kuba ikindi kibazo kimwe denda guha ijambo agaruka kuri ka so kantu kugira ngo ntabwo ari ikibazo ntibikeneye kuvuga platine gute mu ndirimbo zose ufite utazibashyirwa nyuma no kubyembu vuga ekapera ukazimenya hari izo zinjabuka reba nk'inyimbo wamutunguye nayo idamutunguye ukuntu ayihuza no simu yari yameze gutya niko bavuga inzovu nguyu yihemukiye nibagaruka mu myaka makumyabiri bikwibuka haraho nawe barabimbwiye narabisomye inzovu ariko sinahura nawe nawewe nawewe n'intare n'aho uriye n'ibindi ariko inzovu yose ndayihura nawe burya ukuntu mbihuza rero ni uko mbihoramo nkora Nzumva za ndirimbo niyo ngeye kuzipava nkazumva yandongera buriya zumba cy'indiburiya z'indirimbo zimwe zimwe uyumva nta isorori uyu munsi ngemba maze kuyumva inshuro zitari munsi ya magana abiri mbere yo kwisohoka ubu uri kwimemuriza se bigenda bita birikora muwumva memore bihita byijyanamo ariko mba ndikumva ahantu byapfiriye ahantu nabikoze ahantu porodise yacu uraza akantu runaka noneho uri kuvuga amagambo ngo njye n'akantu gacuranzemo mumba ndi kukumva ubu kaza ahantu kajyiyemo kano ni akazi abahanzi bazajya babubasha ni bwo buzima kandi mba mbafite indirimbo zirenga ijana na ririmbye reba ubwonko bwawe ukuntu bwabayeho bashobora no kubaza izina ry'umwana wawe rimwe ndarimwe ukaryibagere niimyaka nigihe yavuki mm -hmm. ubo indirimbo ijana uravugamo indiribwe iyo mpamvu abaartiste agomba ba, kuba bari free cyane ez ugize e, ibintu byinshi biguturumanta mu mutwe ushobora kuja kwangirika bakirinda ndiko naka na, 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 e, ikintu mm -hmm. cyose gishobora gutuma ubwonko bwawe ba. bakkariakantu mm -hmm. no bahanzi bafata barikuzana imbaraga mm -hmm. benshi barabihanga ubu ntabantu basanzwe ntago ari abahanzi ntago ari abahanzi rwose ni uko abantu baba bazwi buriya turi kutitira sitore y'ukuntu buriya ushobora nko gusanga nko muri karitsiye wanyu wenda za he harimo nk'umutipo umaze gutera nk'abantu inda icumi mu cyumweru ariko ntawe umuzi ntabwo byaba mbibwirwa ariko umwanzi gusa babonanye n'umudada banatembera kabibaye inkuru urumva nyine twebwe tuba turi onu sipotirayidi si uburyo byakunda inkuru zacu zirirukanka kuko nibo mwuga twahisemo nk'ihangane nta ikintu ushaka ko tugarukaho kijyanye n'abahanzi n'ubumwe bw'abahanzi si rimwe si kabiri wumva yuko gushyira hamwe kw'abahanzi biracyari ikibazo hari ibimenyekana hari n'ibitamenyekana maze imyaka myinshi muri muziki mu rwanda ni amakora pome eshorakora egisperiyanse yawe ku bijyanye n'imibanire hagati y'abahanzi imeze gute ni iki cyakorwa niba ubona hari imbogamizi ayo mashyari twumva arimo baterwa neza mubikora ingesi ndabibona cyane aha nawe zimwe mu bintu si ibyo twatundi tuba gukwetisizinga nk'iyo nako tuba turi mu muziki k'imera nawe ni paro ofu de gemu nk'uko nabona ahantu ko hari abantu bageze muri nigeriya hari abantu bahageze bahageze muri nigeria babahanze ibi bagomba kugera n'izindi bagomba guhinga kujya se kumusenya se cyangwa kwitambika nawe positingi bari bambaye barabirose se barabirose bose baramutse bagezeyo pe yewe na manajimenti iza mu rwanda umuhanzi wese wari witabiriye igitaramo ntabwo byanguye nubu wasuza iyo nevu nubu ushobora no kwibonera undi opotuniti nawe nanjye So abintu byamashyari rero twiga ink'abahanzi mu by'ukuri ni uko abantu babidushye uvuga ngo nshobora guhura nawe mu kazi tugakurusanyaho gatoya kubera yuko ukeneye umugati nanjye ndawukeneye twese tukaba twagira twakoshaje ariko ntibivuze ko dufitanye iki amashyari ikindi namwe ubuzima mubamo muri amerika bwo buranabigisha nta guhora usahorana n'umuntu forwad ntabwo tubonana ntabwo dusurana bihagije kubera buri wese ari ari kwiga ufite umwanya wo gukora niduhurira muri situdiyo nisawa turasuhuzanya dukomeze ariko nkaba mfite none muri uwo mwuga nkora inshuti zanjye none turavugana igihe kinini kubera yuko ni umuntu nyine turaturanye turabonana urumva nk'abo ngabo bibarisaba karema nka porodusa ni pare wanjye urumva dufite indi bondi duhuriramo nyine urabyumva ibyo bintu rero nta kintu duhuriyeho gusa ngo turaririmba ntabwo twakwirirwa buri munsi duhuza cyangwa duhuza cyangwa uko cyangwa duhuza nanjye nkakora ibyanjye. duhuza cyangwa duhuza cyangwa duhuza gukora kompetishoni kubera yuko ntabwo nakubeshya barampushinga abandi bahanze iyo numvishe kanaka yakoze indirimbo nziza ntagende bose bose ya foru rero ngewe iyo numvise bakoze indirimbo z'amawe ako kanya ntasigaye reka nyaruke nange ndebe ikindi kintu ukuri koze video nziza ngira ishyari ryiza ngo ni peti yakomye reka nange nze nkurikane umwaka ariko It's healthy competition uwo wumva ari fureshi yari sawa gukora ibintu nk'ibyo nanjye buriya uraba nirukansa benshi bakararabareba ibyo ndimo urabakimije kandi urabona ko isi imeze gake gake reka rero dusubire muri twa tunu tuve mu muziki wa platine tujye muri platine hanze y'umuziki platine reka mubwire ka gasitari ka platine ngo ruze ko platine ari umukinnyi w'umupira w'amaguru wasaka ntigeze ku byumva niko ntiyavukiye i bukavu platini rero njyiragurisha muriya kipiyaniye njya nkinamo banarashi mu basheshe akanguhe ni abasore ni imigire igihine ariko platini nkajya avuga ati njyanjye abasitari bacu nyine abasitari bacu ibintu byose umujyanyemo bakubwira ko babizi ariko n'imvuga bacu ni uko banga abasitari muri rusange platini aza mu kibuga noneho abadivesele wanjye taci ifite narabuze bwa mbere tuwabiguyeho arongera mbona akubise kurusha umuntu ndavuga si uyu muntu ntangira kwibaza platine narebaga ku mavidewo ku kibuga aratandukanye noneho afite ingufu claude ntabwo ndi kumutaka nguyu yakubise ikintu cyitwa protekisi y'umuntu nari buvuga izina kuko arebye iyi videwo nisho yazaza ko agwa nk'iriye none ushaka kubaza platine ukinye umupira eee nawe ukinye igihe kinini nari no kuwukomeza arai thinki ni uko navunitse ari umutete uriya umutete ibintu bya interinimenti So bikunda umupira nawe ukuriyemo nawe igihe kinini nyina muri sekendi divijoni mu kipe tw'intare ufite lisansi muri ferwafa we ntibikomokabwira

twakinanye ku kigo kimwe buriya ariko poromosiyo yanjye harimo ibikonyozi byose sinzi impamvu bitakunze aho baba bita ba mutoka urabazi aho bita ba kipepe izo ni jenerasiyo zari imbere yanjye gatoya ariko nanjye nari inyuma haba nken'umupira so aho bita ba bdu biba twakinanye mu ntareso nibo numva bakinye muri za kivu nawe hose bakumva uze amini we nabonye harakinnyeho no mu mavubi sasa rero abaje bankura mu kibuga uwo munsi ni ba migiheho baba ba karombe nibo batumye mva mu kibuga nibo banyeriminye muri ekipi nasiyonali ariko platin nibyo ntago ari joki reka dusaze ikiganiro ukinye ntiyakiniyeho kakanuwe navugaga nyuma y'umukino nagiye kumuha intero dusa nk'umusitari nyine wacu ubwo ngewe nkunda gushigikira abantu iwe iwacu mu ikipe ya ikipe turimo harimo abantu batandukanye harimo abavukiye i bukavu hari abavukiye i bugande hari abavukiye hano platine ndamweto dusa nyine nk'umusitari ufite igitaramo kugira ngo twatuba turi benshi iki gipi gifite abantu hafi hejuru ya mirongo ine platine kuri za sohagaze iwe rero indimi zose zivuga neza aba aravuze aba aravuze ni mu ngo ndetse kuko undi muhanzi ahita yerekana umusatsi wiwe ndavuga ati platine ikaba isozi ku umusatsi ntibari banawubonye ariko we yivuze eyaya atangira kubibona kuko ari umuhanzi bya bintu bavugaga rero platine gutegura ni umuteguzi cyane kamwe kuko abantu bose bari hano muri amerika umusatsi wabaye ikibazo nk'ayo umunyogosheshe ntabwo byakunda ko abantu bashobora gutegereje imishigane barawutegereje uyu musatsi muri pe nibo utari yarabagezembo platine dusoza ni wowe butumwa wagenda abantu bakurikiye connection tivi muri uyu mwanya vose vuba nabanza kubashimira mbye ntabwo narinzi ko nasanga igitangazamakuru cy'ikinyarwanda mu mahanga biga abo tuyosafu ni umurimo nyine mufite ibindi mwakora n'icyo ariko u Rwanda ku mutima kandi abanyarwanda iyo babasha kumenya ibibera hano nyine niho dukomeza guhura kuko kuri interinete isi yabaye nk'umudugudu tubasha gukonekitingana kandi ni byiza mukomeze mwereka ibyiza by'u rwanda ni abanyamahanga bajya babimenya naho ku bantu naje nje gusura hano aribo Abanyarwanda batuye muri ibi bice perezida muzaze aze kumushyigikira aho kuri iyi interiviyu mwese iza kubageraho muze dutarama si ujye no kumushyigikira muze munaryoherwe nyuma y'akazi siterese nyinshi muze tubataramire fureshi niteguye gutanga tu handidi pesenti mu gitaramo tugushimire cyane wakoze kuba witumire ubutumire hari byinshi waba wigumye muri uyu mwanya mbere kurabizi ko naba byendagenda hirya no hino kugeza ubu ni nk'akantu wumva avuga ati aka kantu abanyakigali bakamenya hano hameze neza amenye nabonye abantu benshi bafite imirimo barakora cyane abantu bose bari buze barimo barakora cyane ni ikintu nabonye cyiza kuko abantu benshi barabona imirimo yo gukora ikindi gusa kigwe ibiryo birimo amavuta menshi amavuta tesite ntayo ntago ari nk'iyo mu rugo ariko njyewe na tesite sinyitse ndabona ntago ndi mu rwanda nyine bigomba gutandukana ku njyewe njya n'ahantu mu bihugu bitandukanye byo muri afurika nagiye muri za togo njyewe zagana hose nijeriya n'iyo rero tuvugane narariye ibyo byose biba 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 amavuta menshi ikindi shumiza nta rusenda bagira mwe nke nkunda urusenda ariko urusenda rwa hano ntirukora ariko turaza kujyana ahantu hari urusenda rw'iwacu rw'iwacu rurusha kuba rimwe se muri make mvuye hano tujya ahantu make hejuru santini reka tugushimire yuko waje kuri connection tv ni ukuri n'inkwayo uvuze gerageza gushyigikirana n'undi muntu uzaza w'umuhanzi cyangwa undi uri wese w'umunyarwanda usanzwe ufite icyo abwira abanyarwanda bari muri leta zunze ubumwe za amerika tuzamwakira kuri connection tivi n'abarunda aribwo n'abarunda foreya fariyasi n'ikinyarwanda foreya zirakurikira kino kiganiro abatanga imbuga nyarwanda kuri connection tivi connection tivi ni iy'abantu bose ni iyawe nawe platine urakoze cyane niba kugaruka hano tayari cyane kandi icyiza cyayi ahozjyaasangaean'kigaiazakwarasoreka mbashimiriye cyane reka shimira anose twabanye kuri connection tv Yari byiza kubana namwe twari kumwe n'umuhanzi platini ari hano muri reta zumwe yaje muri tuunda cyanse muri tuwa y'ibitaramo byiwe yateguye hano abamutsumiye turabashimira cyane kubagize uruhare rukomeye kungo bamenyekanise umuzika mzik, mzik, y'u rwanda ndari mm -hmm. ndagushimiye cyane nawe kuba mwanya ndagushimiye claude wawehkatin naho ubutaha mm. katubashimiye cyane mugire ibihe byiza byby turakunda cyane ngo ngoboka